ntabwo bagiye gutora mutoza mwiza uzafasha gukora rihaso neza cyakwitoza neza ahubwo gusa kuko arebya hari kibogari igisore kizi kuvuga bo bakamutora kubera ibituza kandi bituza sikorase igihe cyose uzaho umuntu umwanya ushingiye ugaho umuntu umwanya ushingiye aho muzi udashingiye kuri capacity udashingiye ku bushobozi bwe udashingiye ku cyashoboye ushingiye gusa kumuzi ibyo azakora nibyo ngibyo uzamuha banke ayihombye umuhakazi gapfe tubaha ikaze kuri Shiloh TV turabakunda cyane kurushwa mu bitekerezo kuko urukundo rwacu rora iteka koko Kristo yaruduhaye rero ndabasuje mwese aho muherereye abari mu gihe wa Kigali iburasirazuba n'iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru reka vuge ngo abaturanyi bacu b'abarundi bimeze bite abari hanze abadukurikira muri muri America abadukurikira muri muri Europe abadukurikira muri Burayi mwese turavuze ngo Shalom nero ni kwa kundinyira gutya nkaba ndi hano n'abatumirwa bagiye batandukanye amazina ni yayane ni Jacques Musonera ariko sindi nge nyine reka batwereke mwene data nawe yivuge atubwire amazina ye kari umukozi w'Imana Yesu nashimwe cyane na ndanezerewe kugera kuri Shiloh hano TV nitwa Pasteur Ntambabazi Jean Baptiste ngo musanzwe munzi nagarutse ndabashimira kongera kuntumira kuri chano y'ikitegererezo chano ivuga ibintu byiza kandi nangi umpamagaye ngo nze nza nihuse murakoze cyane turabakunda ya ngayo nguko rero ni Ntambabazi nanone Reverend warasengiye ku Rivera cyane urabusengera guhabwa inshingano mu itoro rya ADPR ko niko biri aha nguyu rero nanone yagarutse nyuma yuko tuganirije ibintu byiza kandi biryoshye abanyarwanda benshi bati mu mugarure yongera tuganirize yamaze kugera harera rero ndagira ngo tudatinze tubibutse gukora subscribe kubera ko iyi ni nkunga uburimo utera umurimo w'Imana iyo uba wiyandikishije mu banyamuryango cyangwa se mu bantu bashobora kuba ari bamwe bagomba kujya bagezweho ibiganiro bikiri bishyashya bidapiraswe bitavuye handi hano ahubwo bikijyaho ugomba kuhita ubibona ako kanya ukanda subscribe ugakanda kazogera washagwa gukora share ugasharinga abandi bende so ubundi vuga butumwa rikorwa mu buryo bwinshi hari igihe umuntu abatazi kuvuga ariko akagira ishyaka akavuga ati jyewe ngiye gusharinga kino cyigisho kigere ku bandi bantu sivuga ubutumwa bakoze buriya abari koze cyane kandi rikomeye kandi abatanze inkunga kandi mwijuru bamwandikira umugisha buriya mwijuru bahita bandika baravivu of course ya kuko ubuganirije abandi ubutumwa bwiza babureba batabureba ibyo ntibikureba wowe urabikora gusa ibindi bikikora nkuko Imana ibabiguhaye kandi mujye mutanga amakomantere mutubwire ibyo twahindura n'ibyo twakora kuko ndago turiho ku bwacu turiho kugira ngo tubane namwe iyi channel ni yanyu mwiyumve mwikaze rero reka nihuse nongere mbaze umukozi w'Imana makuru mumeze mute turashimye Imana cyane kandi tuguwe neza turi kumva Imana ikora bitangaza haba mu muryango wanje nange ubwanje mu murimo w'Imana ndumva ibintu ari sawa ya nifuje rero kumuganiriza kugira ngo mubaze bimwe mu bibazo dukunda kwibaza twese cyangwa se abantu benshi ariko twifashishije ijambo ry'Imana turaza gusoma igitabo cy'Abakorinto ibice bitatu n'umurongo wa cumi biravuze ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho amen mushumba mukozi w'Imana iri jambo rishaka kuvuga iki ni jambo rikomeye abantu benshi bibaza bakibaza yarashatse kuvuga iki ryavuzwe ryari ryavugiwe iki rishaka kuvuga iki murakoze cyane ijambo ry'Imana iyo ugiye kuritangira turagushimiye kuvuze n'igitabo cy'ambere cy'Abakorinto cyangwa n'urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto cyangwa n'urwa kabiri nubwo n'urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice bitatu murongo wa 10 Imana iguha umugisha rero buryo ijambo ry'Imana ntiwarisobanura utarasenga ego wanyemera tugasenga ego dusenga Imana nyir'icyubahiro nyir'urukundo nyir'ugukomera turagushimiye ko turi aha ngaha kuri Shiloh TV kandi uri Imana idukunda nyisabiye umugisha abakoraho ibiganiro abakameramani abadukurikira kiyaba twumva bose mwami baho umugisha kandi iri jambo ni ryawe utanga uburyo kubisobanura ku bwa Yesu Kristo urakoze amen amen iri jambo tubonye ntabwo ryoroshye ubundi riraremereye ariko bigaragara yuko hari topic ushaka ko tuvugaho yego niyo nshaka ro yimbwira mbere ngo usobanurire topic eshaka ko tuganiraho nuru rufatiro urufatiro kubera ko urufatiro abantu benshi bararwumva ariko nshaka kumenya urufatira ubundi
uyu mugabo yaravuze nuruye mbese uru rufatiro ni ninzu nabantu niki ndashaka kugira ngo nsobanukirwe neza urufatiro uyu mugabo arashatse kuvuga urakoze cyane jambo ryiza ry'ubuhanga jambo risobanutse no kuvuga ubundi urufatiro ni fondasiyo yego mu giswahili ni umusingi uri abahera ho bakaha inzu gucu bwo busanzwe ariko uru rwandiko Paulo arwandika yarwandikiraga abikorinto kuko hari ibazo bikomeye yego binasa nibiriho muri iminsi ya none byamaca kubiri mu itorero kudahuza kw'abantu kutavuga rumwe kw'abantu noneho Paulo kuko yaranyuze mu ikorinto hanyura avuga ubutumwa mbere hari haraciye abandi bantu haracitwa Kefa Kefura muzika ari we Petero haza guca n'undi muhungu witwa Apollo Apollo yari umufilozofe ngo yari intyoza w'umunyabwenge w'intyoza mu kuvuga w'intyoza mu gusobanura ibintu yari umuhanga uteye ubwoba yego noneho haza kuba ikibazo mu itoro rya Bikorinto haza gucika mu ibice yego hacitse mu ibice haza mu ibice bitatu ariko urebye usangamo n'icyakane buriye hazamo ni cya gatano wagisangamo hazamo igice cy'abemera Apollo bijyanye n'imyigishirize yego hazamo igice cy'abemera Petero Kefa yego hazamo n'igice cyemera Paulo nabo bagendanaga yego noneho hakaza n'igice kitemera ibintu byabo bose hakaba n'igice kivugira ko kishaje tugwe byo tubivuyemo ntitubyemera noneho mu itorero haza kuza mu ibice ku buryo wasaga mu rusengero umwe yumva nuwa kanaka undi nuwa kanaka agenda wa runaka nuwa runaka cyari gihe gikomereye abantu muri iyo minsi ari nayo mpamvu n'uyu munsi bisa nk'ibikomeye byari bitewe n'iki nigeze kubikubwira hangaho ubushize byari bitewe n'ibintu bitatu icya mbere abigisha bazanye ubutumwa yego kabiri n'uburyo babyigishagamo ndakumva sinzi uri kunyuma ndakumva abazanye ubutumwa uburyo babutangagamo ni inyigisho ubwazo inyigisho ubwazo inyigisho bari bazanye uko bari bazizanye hari abigisha hari metodolojiya kuzitanga yego hakaba ni inyigisho ubwazo ibyo rero birema amacakubiri mu itorero bityo bituma Paulo yandika urwandiko aravuga tumva yaba Apollo yaba Kefa twese twari abantu tubiba ariko uzivomerera numwe yego ahabwi ati byukuri nge nashyize urufatiro mwubakishaho muhanga undi wese akwiye kugira ute kubaka ariko umuntu wese kubaka yirinduko yubaka hanze ngo ufite ibikenyera afisobanu by'amati yirinduko yubaka ariko agaragaza ko yashyizeho urufatiro mwubakishaho muhanga undi wese yagumbye kubaka kuko burya gukomera kw'inzu gukomoka muri fondasiyo yayo buri abahanga mu kubaka ukuzamura inzu cyane ni nakunacukura cyane ushaka umusingi hanze yego ramura byumva so Paulo avuga iryo jambo ahabwira ati rero mwirinde hari mw'amacakubiri mukozi imana musonera ashingiye kuki ashingiye kubigisha ubwabo inyigisho ubwazo na metodoloji yego metodoloji bakoreshaga ndagurugye nuvuga ngo iki Apollo we yari umuntu w'umuhanga yari umuhanga cyane akavuga ibintu by'ubuhanga ariko bidafite umwuka wera n'ubu babaho abantu nkabo akakumvisha ibintu abantu bakamukunda agasobanura ibintu bihenze ukanabyumva ariko ugasanga muri we hari ibyo atemera kandi yenda byakanakenewe abandi bakumva ati biriya ni ibiki iyo metodoloji yari afite uzanasanga hanyeze kugenda witwa Paulo ngo hasanga igicaniro cy'abantu batamenyekana cy'Imana itazwi ngitazwi ngo kitasobanutse aho ngahacira arabwira ati reka mbabwize ukuri nuvuga ngo rero kuba yari umuyobozi w'urusengero ndashaka kuvuga Apollo yego yari umuhanga mu bya teoloji yari ubuhanga muri filozofi yari ba bantu bavuga ibintu by'ubwenge ariko ukare ugasanga umwuka ntawo ugasanga nta mwuka wera urimo buryo ibintu byose wa imana no mwuka ndibaza pastor tutarajya kure birashoboka n'ubundi ko abo bantu bahari no ubu ngubu bavuga ibintu by'ubwenge pe mu itorero akabona umuntu ubushore no kuba afite n'intebe iremereye ariko wajya guceka ingarezo ugasanga nta mwuka yigeze pe niyo iko bimeze impamvu nkubwira nk'abo bantu ashobora kuzanira ikintu cy'ubwenge wanacyumva ukumva n'icy'ubwenge
ariko ntikizagiye mu bikorwa kubera iki ntambaraga z'Imana zigiherekeje nukuvuga ngo ahera mu mishinga aho komeza avuga ibintu anavuga n'ibintu byiza anakubwira ukuntu wakora ikintu akubwira ukuntu ya ndabonisha cy'inzu hari ya rusengero akakora ukuntu yakora plaque akubwira ibintu byose by'ubuhanga ariko kuko twe dushobozwa na Kristo uduha imbaraga yego ibitari nk'umwuka wera w'Imana ntibikunda ntago byemera rero uwo Apollo kugira ngo mwihutishe kunshijije kure yego yayoboraga urusengero isinagogi yarafite sinagogi urusengero isinagogi uyumve ni nka katedrali katedrali ni urusengero nyo no mu Rwanda sinzi ko turayigira ni urusengero runini kandi ruri hejuru kuryo usanga rugoye nduvuga ngo runini cyane yego ariho habagaho n'abanyabwenge bakaza bakiga ibintu tujya tugira abantu batubwira ibintu by'ubwenge ariko wari bugasanga nta mwuka wera ubiherekeje kandi ibintu by'Imana bitari mu mwuka wera w'Imana washyiramo ifirimbi washyiramo ikinimba wibuke ngo abantu bagiye kuroba ninjoro bagiye kuroba amafi barayabura barobera igihe basanzwe barobera barobera basanzwe ko ntibayabona Yesu aje arabwira ati ni mujugunyishundura muhindura icyerekezo nta diplome washyira mu bya Yesu ngo byemere ibya Yesu ntiwashyira nk'imiryango ibya Yesu nta kintu washyiramo ibya Yesu ni Yesu byiberamo amen mujugunyishundura bajugunya mishundura umva ninjoro niho baroba bazirobye kumanywa ibyo Kristo arimo ibyo umwuka arimo ubasha kubona ikintu mu gihe abandi batatekerezagamo hallelujah rero ngo hari abanyabwenge babazi kujya impaka cyane yego bavuga bagashakisha ariko nta kundi agira abamukurikiye urumva ubwo ni umwigisha nyigisha azanye n'uburyo zitanzemo yego ngo urugero se kiba zitangamo hari umuntu zakazana ubuhanga bwe afati atundi singombwa kuvuga mu ndi mati ati ibintu byindi mito azi no ati ni ibintu biraho ngaho ariko bazi imana yego biravuze ngo umwuka namanukira muzabagaho bakomamye ikimenyetso cyerekana ko batijwe umwuka we nuko uvuga ururimi rushya nubwo waruvuga umunsi umwe ariko karuvuga hari abahanga rero batabyumva ni ikimenyetso bakumva ibintu bisanzwe ibintu biraho nta nka kurya kuntu tuba tubona abantu baramye bakabyina umwana yasirimba atari ku ati ibi bintu ntago fumbi muratumurira imana ibintu akakuvisha ibintu abo ne bari mu ruhande rwa Apollo bavuga bati barahari ba Apollo bavugira ko icyacuma atari ngombwa bakubwira bakubwira iby'ubwenge gusa ariko kumva babigenzuza ubwenge bw'umubiri junywa gake ibintu biraho iwohereza kumenya bafite icyo kintu ariko n'abanya kandi kikubwiza ukuri mujye mwitondera abantu b'abanyabwenge umunyabwenge ashobora guhindura ubwonko bw'umuntu mu gihe gito umunyabwenge wabwiza ufite ubumenyi yaguhindura yagukonvinka pe akagutwara nta nagukonvinka aragusobanurira yakubwira atari ko igihe baturiye wigeze ubona Imana iza kubara amaturo byonyine gusa uti ntayo nabonye koko wigeze ubona marayika azana ibiseke uti ntabyo nabonye ati reka shwida jya muri dokima z'itoro urasanga amafaranga bayarakoresha ubwo se bayahaye Imana ariko aguhishe ko Imana nayo itigeze yakenera mu ijuru yaravuze ngo muyajyane mu nzu yanjye habe mwibyo kurya urumva Imana yari aguhisha Imana yavuze ariko wakuyoboye ahashaka akuzanishije ubwenge kandi wasitire kwa mugani uyarya si mwene runaka wo kwa runaka harya ubundi uriya ntiyacuruzaga imyenda mu isoko none ugahe tujya muri logique kuko agukubise logique agukubita muri science ariko ubuze conscience ubuze gutekereza twe rero abarokore turenga ibyo bintu tukajya mu cyo twita sixième sens aho dutekereza dukoresha umwuka wera yego haleluya tuzi ko nibitagaragara Imana izabiduhishura yaravuze ngo ikibahagakisha umutima cyose ntihakagire ikibahagakisha umutima kuko nicyo mutazi umwuka azakibabwira araza akerekanaho hari undi murongo nge navuga ariko sinabishobora uri muri bibiliya uvuga ngo nunanirwa kujya gutanga kugera rero usabe gutanga icya 10 n'amaturo ngo bisige mu nzira ugurisha icyo ushaka usangire n'umuntu niba bikunaniye kujyayo niba bikunaniye kujya Yerusalemu hari uburyo abantu bazana inyigisho n'iz'ubuntu ngo ubuntu bwarabonetse kugira ngo abantu bongere basambane ngo ntakivuge ariko warebe ugasanga n'iby'ubwenge
nako Pawulo nako Pawulo yandikiye abantu b'abakorisayo ngo bisa naho ari iby'ubwenge ngo ntukoreho ntufateho ntukakandagire ngo bisa naho ari iby'ubwenge ngariko ngo bigaragaza ko nta mbaraga zigira. So Apollo rero yari afite icyo gice kiwe na Apollo ndamusobanura ariko Apollo ndamusobanura Imana iturinda abanyabwenge badafite umwuka wera mu rusengero. Niba ari abanyabwenge nibajye gufasha leta gushora imishinga gukamura ibishanga bajye gusobanura uko bakamazu bagende bafasha leta gukora business ariko ubwenge bwabo nibabuzane babukavari babworoseho umwuka wera Holy Spirit. Ni ukuvuga ngo ubwenge bwabo bwongereho umwuka wera kugira ngo babe bashyitse rwose. Ubwenge bwacu mu rusengero bugira agaciro iyo bwiyongereho bw'umwuka wera. Hallelujah. Amen. Amen. Ariko ubusanzwe hanze nk'abatekinisiye no matorero dukenera abatekinisiye. Ushobora gukenera abatekinisiye abazi gukora comptabilité ariko niba agiye kuba umushumba, niba agiye kuba pastor, niba ushaka kujya mu badiakoni, ubwo bwenge bwawe ufite bushyire undercover on the Holy Ghost. No kuva hari agatabo nasomye ku mugabo twa John Bevere, n'umwanditsi w'Umunyamerika. Yaravuze ngo iyo utari munsi y'ubushobozi bw'Imana uhurutsindwa buri gihe. Nicyo yise ngo undercover, to be under of the Holy Ghost. Iyo ukava losilibo, haleluya, umuntu wese kuba mu bwisho bw'isumba byose nta kindi. Icya mbere ni ukwemera ko Imana ishoboye, kwemera ko ubwenge bwe buhari ariko ntacyo bwakora. Icya mbere ni ubuhe bwenge bwarobesha ifi ku manywa, ntibikunda. Nubuhe bwenge bwahumura impumyi yahumye, ntibikunda. Nubuhe bwenge bwahagurutse ikimuga cyamuka ukirema warema yaho ngaho. Nubuhe bwenge bwahagarika izuba n'ukwezi, ariko dufite imbaraga. Haleluya. Rero Apollo mu kwigisha abereka iby'ubwenge n'ubuhanga ariko abahisha imbaraga. Haleluya. Mwuka wera ukora ibitangaza. Wabaratambutse agira abahungu bamukurikira, haba haje witwa Kefa. Kefa waza azazi iby'umwuka, azazi neza rwose n'iby'ubwenge, ariko akaba yibitseho akageso kamwe ko kurobanura abantu ashingiye ku moko. Wakavuga mu ndimi ariko yabona abayuda agasangira nabo. Abayuda bagenda agatajya mu banyamahanga, abincakura aho ngaho. Yari umunyabwenge, yari akoresha ubwenge. Imana ibuturinde bwa kavukire. Imana ibuturinde. Urumva we yari umuntu afite uwo mwuka, noneho yabona abayuda baje akifura. Ati bara abapagani mu bihorera, akagenda agasangira abo bamara kugenda agasubira he. Bityo abayuda bari mu itoro ry'abikorinto batangira kwirema ibice. Nk'uko uyu munsi wabona umuyobozi akiyumvamo bakomotse mu gihugu kimwe mu karere kamwe, abandi bavuga ati nabyo bikarenga bikinjira mu bindi bintu. Kubyo usanga mu rusengero nubwo turimo dusengana ariko ndimo ndareba musonera kwasa n'uyu wacu butare cyangwa ni mudashaka undi muntu aho ngaho, none ugasanga bwabo umwe bwitorero bucitsemo kabiri. Kuko Kefa yazanye ubutumwa ariko agereka kandi kantu mutoto wa kwetu. Mutoto wa kwetu kabisa. Aho ni naho iyo bagiye gukora promotion no kuzamura abantu batazamura bashingiye ku bushobozi bw'uwo muntu n'amavuta umuntu afite, ahubwo ni mwene wacu, bagashingira ku cyene wabo n'akana kankunzi kandi Imana itabyemera. Kirobanura ku butoni. Ari itora rimwe nagiye abona rimuvuge nsanga ni abantu baturuka ahantu hamwe gusa, hamwe guva ku mushumba. Umushumba mukuru ruba n'umugore, umushumba niwe apotre, umugore ni mama bishopu ruba, ukamara ugasanga umudiakoni ubara amaturo n'umwana wabo, mbese ugasanga ibintu byose, none ugasanga ntibabyara ntibantu bose nibo bafite inshingano, ugasanga n'abakristo baho yabyita ngo ni itorero ryo mu nzu. Ni ryo mu rugo ariko aha navugaga umva ikintu gikomeye. Nibe na Apollo we yazanye iby'ubwenge, buryo umunyabwenge nawe wamuhindura kuko avuze mu rurimi yahinduka. Ariko umuntu usenga areba uwo bavuka mu rugo rumwe, urumva bwa bumwe mu itorero bwagize gute, biragenda biremerera bakora intobe nda gushwana burundu. Kubera ko abayuda abamvaga bafite ya unity kwa kuba hamwe, batangira gutandukana. Nk'uko uyu munsi tubibona abantu bagasenga bakaneza uruka ajya ati mwana wa kwetu uzicara ahantu bahite bavuga ururi mutumva bo baziranyeho, kandi mukanya mwateraga ikora simwe ngo iraje ibigenze neza.
uwo no mwuka mubi uwo mwuka wa porno buracyazerera mwisi nuwo mwuka wa kefa wo ni umaze abantu wo wamaze nabantu warangije abantu mu Rwanda ntaranga muntu nta byamoko tukivuga nkiranga muntu ntibyanditse ariko mitima y'abantu birimo urambira gute kuzanyurwa uzakorera imana gute umuntu mureba aho leta takimurebera ukabuhamurebera ni gute ushobora kumwira ngo kanaka yavuye Burundi no ari Rwanda abari Burundi bari Burundi abari Rwanda hano ngo yavuye Uganda se yakuva Uganda ni cya kwihajyanwe n'amateka bibaye ikibazo gute iyo ni discrimination kandi igaragara mu itorero kandi batera umwuka haleluya araje bigenze neza bakaguruka ariko bagera ku ruhande ngo akaka ibijisho byo kumpanda ibyo rero ni umwuka wa kefa n'uyu munsi ukizerera mu bantu ariho amatora afite intambara bajya gusenyera abantu bakaita hamagara ati wende ubwo numu bishop mukuru cyangwa akamvuga ngo numu shumba mukuru ba sindika mazina bagera babita wa karera akaita hamagara ati maze nujya gusenga uzandebere hari harakana kiwacu karaho ngaho karaho seje mu karaho kitwa habiyambere Jean Paul uyitukamera nyine urumva ubwo numwuka wa kefe uwo mwuka rero waninjiriye mu nzego zindi ntavuga amazina igihe cyose uzaho umuntu mwanya ushingiye ugaho umuntu umwanya ushingiye aho muzi udashingiye kuri capacity udashingiye ku bushobozi bwe udashingiye ku cyashoboye ushingiye gusa ku muzi ibyo azakora nibyo ngibyo uzamuha banke ayihombye umuhakazi gapfe umuhitoro risenywe kubera iki ibyo akora ntabikora kuko abize kuko wanamushyizeho kuko wanamushyizeho nta nubwo uzamwandikira urwandiko rumwihanize kuko ntiwifuza ko yaseba kandi ari wamujyanye uwo ni umwuka wa kefari Uziko no mwisi sanswe numva winjiye murimo. Mwuka wakoze ku bantu. Nase niba bagiye gutora nk'urugero ku makorale za groupe zo kuramya no guhimbaza. Ntabwo bagiye gutora mutoza mwiza uzafasha gukora rihaso neza cyakwitoza neza ahubwo gusa kuko arebya hari kibogari igisore kizi kuvuga bo bakamutora kubera ibituza kandi bituza sikorase ibituza si umwuka wira kubera igihagaro ntacyo azakora rero icyo nkundira Kristo haleluya amen Kristo yaravuze ndibuka umwami aravuga tumva ibyo bisore byose byo kwa Yesaya uburebure n'amashuri simbyitayo ahubwo mwishyamba iyo kure mwishyamba hatamenyekana hatazwi hari umwana utarize ariko ufite umutima nk'uwo amen amen itorero eglise igihugu n'abantu bose batoranije bene abo bantu bumva bakeneye koko araza agakora performance amen akaza agakora kandi bene uwo muntu arangwa n'ibintu bitatu yego ntatinya amagambo muvugwaho icyambere ahagarara mu nshingano ze cyakabiri agasobanura ibyo akora icyagatatu ndekeho nga icyakane ndakiba atabugufi abayibuka imana ibyo mvuga bitatu bikomeye nuko icyambere bazi gusobanura ibyo akora amen abazi gusobanura ibyo akora Nero nuva ngo mwuka wa kefa winjira mu bakora into barashwana haza uwitwa Petero rero naza Paulo rero Paulo aza ari umunyabwenge no umudokiteri aza yuzura umwuka wera azi iby'indimi azi iby'impano ntarobanura ku butoni aza ari wa muntu werekana Kristo kwari amen aravuga tumva ba kefa baje ntarufatiro bashyizeho Aporo waje nawe ntafati ariko nge naberetse iby'umwuka mbereke iby'ubwenge mbereke iby'icyaha mbereke iby'umubiri mbashyiraho urufatiro kugira ngo umuntu wese yagire gute yubakeho ariko umuntu yirinde aba Paulo bajya ku Rwanda bataha batisi muno rero ugasanga bateri korasi bajya mu ndimi aba kwa kefa bati do ati se buri ari bivuze iki ati baba shivuze iki Ati matoro bavuze ngo mu ndimi wagwere ko twese twibonye ko twese twicaranya hanga ati wagira kibira ravuze ati twemera ibyanditswe kandi ibya hano yabandikaga noneho abakwa kefa bati yarahanuye ariko si uwo mu bacu mucunge buriya nditwe bwa bwige buriya si bwige ubwo no amva kiriha Ura musore aravuga ariko so mu bacu mucunge so mu bacu afite akanwa keza ariko wamuhakigishiriza inyuma ya rido tukumvijwe ariko tutamureba kuko kandi mwahora mu rusenge yesa ashimwe haleluya amavuta bahana ibiganza n'uko covid yaje ibyo biganza bahanye birimo umwuka wera
icyo gihe Imana itayirotira igasigara mu kiniyo mikino yanyu ipfuye. Nubwo atazi kwigisha ariko no mu bacu mureka avuge akaza hano ku ruhimba kahatera imyotsi gusa agatera hanigeze guha umuntu ikigisho rimwe yasubye ngashaka kwigisha nta bareke yigisha mu minota 40 yavuze haleluya 243 oya ati nuko Yesu araza haleluya amaruka imetania haleluya arazamuka haleluya sinakibaza kugera ubwo nta muntu wazikirije ariko dufite abana dufite abasore dufite abasore barangije za kaminuza dufite abana barangije masters dufite abana bakijijwe dufite abana abahanga dufite abagabo abahanga dufite abantu bakora ibintu byiza ariko ugasanga abo ngabo nuko hanyuma urumva rero ntashaka kureka amakimbirane aba kwa Petero bati haleluya Imana bavuga muntu aba kwa Petero ndakansubiramo neza abakurikiye abumvise neza uwitwa Paulo bateri korasi basirimba babyina kwa kundi none aba kwa ntuze kwa aba kwa Paulo bati akajya kuri chat urabona kwa kwa mashi duhimbaza Imana ugasanga we nta kibikene yazamuye amazuru nkaho bamusuriye mu iteraniro pe ndarivugurije kabana aba kumashya yabihiwe kuko ntihaguruka umuntu hano yavuga kuri CV nitwa runaka meze gutya mfite diplomas nizi navuye aha ntaha abanyabwenge ngo ayiwe twamwumwe ayiwewe ari byo muri korari ugasanga umuntu afite impano ariko kubera uko asa n'ubuzima bayo bakamushyira inyumire ngo gero nk'urugero kaza akavuga CV ngehewe narize gutya akavuga kumbi nta mwuka agira agiye kubaha ibintu tu ariko bidafite iki yiza ariko bidafite umwuka we nta munyu urimo biraho urabyumva nyine yamara kuvuga CV yiwe yavuga hatuye ni modoka afite avuga abakire bose bagatangira akazunguza intebe wati na habana bo kwa Petero bakaba murungurutse kera bamenya aho yari nkwereye bamenya ne we yasambanije urumva mu rusengero haje nk'ibintu bitandukanye abanyabwenge batagira iyerekwa barazunguza umutwe ariko abana barahemo basenga barungurutse nta kintu yibitse barimo bahamagara Imana bari mu mavuta bakaba bakamushyira muri siyanse z'umwuka bakamushyira mu mwuka nyine bakareba noneho akaza nabo kwa Kefa rero ariko ubundi uriya ubundi hariya wa ubundi ni yavuze ko akomoka harya ni ni Butare ni ku Kikongoro harya ubundi mu kwa kane yitwara ate kugeza ku rwego umuntu ngenda kubwira ibintu numva nzi oya nibyo urumva cyakintu babandi bagendera ku moko n'ibice ntibemeye uriya kuko ari ku ruhimbi abanyamashuri bamwemeye abanyamwuka bamaze kubona ko bitavamo abandi barebye hakomoka n'ukwasa abandi bagahera ku rukweto bakareba ukuntu wambaye mbere y'uko ndeba iyo njyana mu iduka ukangurira noneho bigatuma muri rwa rusengero ari bwo uzabona abantu badafashwa bisaba iki rero ariyo mpamvu abigisha b'uyu munsi dusaba Imana iduha imbaraga zo kumenya kumanaginga abagendera ku bwenge gusa n'abafite iby'umwuka n'ibindi n'abandi bantu bafite ibitekerezo bunyanya urutekereza akenshi uzasanga abantu banyamwuka n'abanyabwenge ntibakunda kugenda ahubwo abo kwa Kefa nibo bagenda ajya kubungiraho mwene wabo ari aha nawe bagirana amakimbirane akavuga nibyo bakoranye byose ati hari yase nti harundi rero bisaba ko umuyobozi mwiza ugiye kugatuti n'ukumanaginga ibyo iyo mitekerereze itatu hakaba n'undi mitekerereze itemera abayobozi itemera ibivugwa ishaka ko bavuga ibyo bashaka reka nkubaza akabaza ukansubiza abayobaza kari bande abo bashaka kuvugwa baba bashaka ko bavuga ibyo bashaka abo nabakire batagira umwuka batagira ijambo babashaka gutegeka kandi nta by'umwuka bagira bategekesha ifaranga kugira ngo batazareka icyaha 10 niba atanga 1600 atazareka kuyatanga ubwo uravuga urwego rw'ibyashakamo yaravuze Paulo abwira Timoteyo ngo mwihanangirize abatunzi b'iki gihe
urumva we kuko ashiranwa byinshi arashango n'umushumba kore nk'ibyo washaka kandi tugomba kumanaginga abakire abakene abanyamwuka abanyamubiri abatadukunda n'abadukunda so nuva rero ngo ikishi itoro ry'abakore no wansomeraga byishwe n'ibintu bitatu abigisha methodology cyangwa metodoloji bakoreshagamo n'inyigisho ubwazo noneho Pawulo yandika babwira ngo nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha w'umuhanga nakoze ku mpande zose nakoze abanyamwuka ubwenge ndababwira abahanga ndababwira abisi ndababwira n'abanyempano ndabasobanurira babwira impano ko zikore iz'umwuka izindi ndazibabwira rero nashyizeho urufatiro amacako biri mu yareke twese turaba bibyi ari kuvomerera no mwana ari uyu munsi itoro ryigiye turimo ibibazo riri guhura naryo itoro ku isi hose ni ibi bintu turimo numwuka wa kefu numwuka wande wa aporo none wakaza nabandi bantu nabo bihita abanyamwuka bahora barondora abantu gusa bigize abamarayika bumva ari ase nabo rababona ubundi agahora avuga ko abantu bose n'abanyabyaha umuntu yamubona akamubona imicyaha abantu bakubona imicyaha bakigira abacamanza babona abana ngo n'urundi ukuntu wambaye waberewe none ukuntu waberewe kizo mikorofone barebe waberewe none kumwe ndukwegereye ati nabere aho kugira ngo barebe kuri umujene ubundi nambaye gutyo ngiye banseka ngende umusaza fite ko ngomba kwambara ariko ngende nuberewe taracyo bintwaye n'umujene urasane ugasa ngo ya bambari nguti ya ndende bambari ngufiya kandi ngo ibintu by'ubugizi ati uri umuntu ufite imisatsi kera ibintu bakaza n'ibindi bintu ngo nahageze ngimirwe iratukura kibazo ni iminwa imana yabatumye kureba ibintu onakubaca kibazo ni iminwa kibazo nuko wambaye si cyo kibazo kibazo nuko usa kibazo ubwo nicyo ufite urampiki hari umuhungu umunyamwuka yigeze gukubitira mu rusengero kuko yari yambaye grunete ni grunete harya ariko bayita hano ku kuboko yambaye na shenete mu tipe yaravuye hanze nanjye simbyemera kumwe bafashwa reka mwusobanure reka mbaze sosoza reka gusobanura utavuga ibintu byinshi cyane nanjye simbyemera ntabwo ubyemera ibyo kwambara grunete simbyemera ibyo simbyemera n'imisatsi ntabwo mbyemera n'amapantaro ntacyo mbyemera ariko nta nicyo binantwaye jewe nacyo birwaye cyanacyo birwaye ugende wowe aho usengera ntubyemera aho usengera ntibabyemera ntibabyemera ariko jewe kandi nagomba kugera kuri doctrine za ariko ngo ngendera kuzaba itororo giye ngiye gusa nuko mpari kandi igihugu urimo bizo amategeko yacu nitoro imaze amategeko yacu ngiryo ndimo ntibikunda ariko ntacyo bintwaye iyo ugiye muri indi itororo kujye kubwira oya ngiye aje no mu rusengero ka nkubwiza ukuri bibiliya yarambwiye rega shingira ku ijambo ry'Imana nge si mpamvu nkubwiye gutyo ndumupasiteri muri ADP ADP ruzikisobanura dufite amabwiriza tugenderaho iyo ni discipline ariko ku ijambo ry'Imana haravuga ngo mu mahanga yose wubaha Imana uyubaha agakora ibyo gukiranuka uwira mwemera none umuntu Imana yemera ngiye mwanga wa mu rwanyu ushingiye ku byo mbonye inyuma Pawulo aravuze ngo niba Imana yamuhaye umwuka wera namwima amazi impereye umva iki kintu icyo nabwira gacyagiye mu kiganiro duheruka tuvuga ubushize abantu bareke kujajinga gucira imanza abantu bashingiye ku myemerere yabo ujye ucira umuntu rubanza ushingiye ku mikorere ye not imyemerere ye yego asifiwe bwana nukuvuga ngo uwo muntu we aje kukuri akabwira ati nsengera afite ibibazo afite imisatsi afite grenade afite ayo nambaye nini no kukuguru akakubwira ati nsengera afite ibibazo nkeneye gusengerwa bambwiye kuri umukozi w'Imana wamusengera nti wamusengera ashaka bapfumuye hano izuru ashaka bapfumuye ho ntabona uko yambaye kose icyo akeneye nisengesha nge sinzigera ndobanura ku butoni ishingiye ku madini indirimbo yaravuze muzagakiza buri muntu wese mu itorero uwejejwe muri ryo uwejejwe muri ryo ntitugacira abantu rubanza dushingiye ku byo barya n'ibyo banywa n'ibyo bambara ntitunakabacira rubanza dushingiye ku byo bakoze tujye tucubanza uko batunaniye kubagira inama so ngiye rero ku muntu ariho ngiye vure mbona ko nashaka kubisobanura nk'itoro ndimo ariko ngiye iby'imisatsi kwisiga ku munwa ngiye mbona ari kwikorera isuku ngiye ntacyo biba bintwaye ngiye ntacyo biba bintwaye ndabibona nkumva ntacyo bintwaye ariko bivuze ngo nujya guca icyo nicyo cyakindi kurobanura nguyu ngo ntago mwumva no arigisha uko nigisha none ko batabemera aho bamwe mvuze kuki badawunurudinga indirimbo zabo bakazireba
kandi bakazireba kuvuga ngo ntiwakwemera ufite umusatsi wangeze ukarindirimbo wahimbye ufite umusatsi nyine ni imyumvire y'abaporo ni imyumvire y'abakefa ntagari imyumvire y'abapaulo umunyamwuka sicya areba areba the fruits come from your mouths lopina and dust umunyamwuka muzima areba imbuto zikomoka mu kanwa kawe akareba ibikorwa byawe akareba harvest ikomoka mu byo wakoze ntabwo areba uko wambaye nukuberewe ibimwegere bose nkubwire ingutiya yande ejipo ndende n'ejipo ngufi abahungu b'abasambanye n'abakobwa b'abasambanye kuzimanura nta masegonda bitwara n'ugukozaho no gukosa urumva rero imana iturinde uwo mwuka niwe mwuka yenda ndabona wafashijwe ariko turi kuri topic ivuga ngo siko kuyu mwuka uracyabaho siho turi urahari uru rufatiro abantu baracyarwubakaho nkuko bikwiriye none se barwubakaho insengero zigashwana none se ahubwo musumba uwo mwuka niwe wambukiranye ugera no mu matorero y'iki gihe nubwo uracyahari hari ni nkuru numvishije ngo hari itorero rimwe rishobora kuba ryagize abayobozi bashobora kuba babahagaritse ubundi kuregize ibangasa itorero rya DPR nago narigira ibanga n'itorero ryanyu ndibaza ntise ubundi dushingiye kuri bagere bw'itorero urareba akiri ku buyobozi witaga Samuel bamwitaga Samuel usabwa imana akaba umugabo w'imfura w'imfura yaranyowe nange igihe kinini nyuma yihaza kuza basibomana ariko ntibatindaho haza kubaho ibintu by'imvururu birangira nabyo basa nkaho batagikomeje hahita hazaho aba bagabo bari bariho none na wo bivuga iki cyangwa ubibona ute ubona biterwa n'iki imvururu ziba ziri mu bakristo kuzamuka mu bayobozi ni nkizihe nama wajya niba ari n'uwo mwuka uhari ushobora kurimbuka uwo mwuka ushobora kuva mu bantu watugirizihe nama mba urakoze cyane mbajije ikibazo yenda kigendenye n'itorero ryanjye mbamo yego n'itorero rifite rihora mu bibazo byinshi ariko burya na mbere y'intambara ngewe nabaga mu Rwanda ndaza andi matorero byabagaho bakanafunga bakanarwana sinyavuga mu izina bamwe byakiyovaho abandi butare batuga ngo basebe ununguri n'abandi ntavuga n'abandi babaga za butariyo ubundi intambara zigomba kubaho kuva Kristo ataraza gutwara itorero intambara zizagumaho abantu bazahora barwana kuko akenshi mu itorero tujyanwamo n'ibintu bitandukanye harabajyamo bashaka micyubahiro harabajyamo bashaka amafaranga harabajyamo bashaka kwigira kumenyekana nicyo cyubahiro hari n'abandi bagenda bashaka kumva ko bashaka kubohoka mu mitima yego rero urwanira icyubahiro atakibonye agomba kurwana mpaka kigezeho iyo akibuze ashaka intambara ashyiramo ushaka amafaranga nawe iyo yabuze akoresha remoye possible yo kuyageraho yaca mu rukuta yanyura muri purafo yanyura ku rukuta nuko agera aho yumva ashaka kugera kuko buri muntu wese bakeneye anagomba kugera rero kuva Kristo ataraza gutwara itorero intambara zizagira gute zizahoraho ariko uzizana azabona ishyano rero nkamvuga ngo impamvu warumbashe ikibazo ngo nyumve neza yenda nk'urugeri wacu byo barakoze mbere ye hari n'abandi ntabwo naje kuvuga gahunda y'itorero ryanjye ariko nzi ko hajyaho impinduka nyinshi n'izi mwumvise ariko hari izabaye muri 1985 nta radio zabagaho hari izabaye 1995 ntimwabimenye hari zo kubwa bato mu nyine ko zabayeho na Samuel akavaho n'abandi bakavaho noneho tukabona urwandiko rwakwiyeho biro yose ntekereza yuko RGB niba yanditse kuriya bigaragara nyine ko yamaze kubona ko nta wundi muti wo gukemura ikibazo cyari gihari ari yanzira agomba gucamo kuko niba umuntu wo hanze y'urugo amenye ibiri mu rugo nuvuga ngo abo mu rugo bamenye kera nibyo niba RGB yarabibonye abantu bakabibona abaririmo twabibonye kera kandi twayemo kera ibyo rero impamvu bigomba kubaho buri gihe nuko yenda sinibande ku itorero rya DPR cyane ko byabayeho aho kuba leta ifata umwanzuro RGB ishinzwe imiyoborere myiza mu gihugu gufata umwanzuro nkuriya nuko ibona ko hari ibintu biri muri risque cyane ko mu mategeko yacu constitution itugenga ahantu hari amacakubiri hose bagomba kuharwanya aho yava hose kuko constitution
cyangwa se itegeko shingiro abandi bangana ibwiriza shingiro yenda ntabwo naje nabyiteguye kuri bubimbaze ngo nkubwire iyo tegeko ari ngirango ari kuhera mu 16 aho ngaho havuga yuko nta se discrimination imyiti cyaryo ni ivangura amacakubiri icyo kintu aho giherereye hose ntabwo RGB yakihanganira so rero ntekereza ko ibyo bakoze bari mu nshingano zabo none niye nama wajya nk'umu pasteri bibaye ngombwa kujya inama ku itorero ku rwego rwa abakristo bamwe baravuze bati se byagenze gute abantu benshi ntibabyumva ibi bintu ubundi wakabanje kumbaza ngo ubundi koko ayo macakubiri yari ahari ubundi kucyubabare cyumbaza ubundi oya burakimbaza koko se ayo macakubiri yari ahari atahaba yari ahari ntiyahavuye yari ahari kuko abarengana ni benshi abarenganywa ni benshi nabarenganya bo nibo benshi kurutaho inzandiko z'imatirwa ataru ni nyinshi cyane kugera ubwo abantu bamwe bafashe umwanzuro wo kugikuba biheje bamwe bari heje no guhimba ibyaha bidahari bakafata umuntu bakamusiga icyaho ukuntu uyo bakabana gutumaho umuntu kugira ngo babone imana ariko ibyo byaba ngombwa abantu bamwe b'abanyabwenge abandi bareba kure bafite tukume mu itorodo koko nakubwiye cyagihe ngo contribution ya mbere ku mukristo ni ukuzana amahoro ahari hari abaceceka rero ntibavuge bagahunga ibyo bintu bagahunga ibivugwa bakigira ku ruhande benshi ndabaza aba volontaire abandi bisura mu bucu basa nk'abiheje kuko babonaga bibagoye rero inama natanga ni inama imwe ndagira ngo uze kuduha inama mu buryo bubiri ndashaka kumpa inama mu buryo bw'abakristo hasi rubanda rugo baza kwisengera abaririmbyi uravuga ku itorero ryacu se goye ku itorero muri rusange afite kuko n'izindi ziba ziri mu nambara yanyu nta kibazo inkuru iriho reka nkwire uri umunyamakuru inkuru iriho ni ADPR ugica ku ruhande ya none nk'abakristo muri ADPR bo hasi bo bakristo bisengera bavuga turi kuzi ntambara duhoramo urabona iyi kipe cyangwa ihora ifite intambara abantu bajye bahindura abantu benshi bafanaga Rayon Sports baravuga bati tuyivuyeho turagiye abafanaga Arsenal baravuga bati po igutegereza ibikombe tugaheba tubivuyeho turagiye hari n'abakristo bavuga ati torero ryacu ariko babona intambara zikomeje kuba akaba bakivumbura cyangwa se bakaba nizihe nama nk'abo ngabo ushobora kubagira impamvu uvuze Rayon Sports uvuga iki aba bose twebwe twaje mu itorero gushaka Kristo yego kandi Kristo aracyahari aracyarimo turagenda tujyeze icyo ni cyambere abagenda nuko batakimubona byagenze gusa ntabwo uri kandi abo baje kureba abayobozi nyine barababuze baragiye ariko abaje gushaka Kristo turacyamufite merci turacyamufite Kristo turamureba abazanywe na Polo ubwo yagiye ubwo yagiye baragiye ubwo barakurikira Polo kuko na Polo Kefa nagenda bagire barakurikira Kefa ariko abaje gushaka Kristo rwa rufatiro haleluya abaje gushaka abazi imana ya niyo mpamvu haba mu ntambara no mu makuba ntibazabura gutura no gutanga icya cumi kuko ntabwo baje kureba ufite itorero baje kureba ahubwo nyiri itorero kandi nyiri itorero ni Kristo Kristo still there aracyahari safa merci ndafashijwe Jacques noneho ndimo icyo twakisimbuka ntabwo tugisimbuka ahubwo gato ndashaka kugisobanuraho kuko abantu bagomba kubyumva ni ukuvuga ngo ikintu cyoroshye gihari ni iki mbere abavuyeho ubundi abakristo ba ADPR bacumba ku gusobanurire tandukanya abakristo n'ubuyobozi ibiba byose mu itorero rya Kristo babizi burya ni abantu bahorana amakuru y'ibiba arabavuze bagiye mbere ntacyo byahungabanije arabavuze bagiye bwa kabiri ntacyo byahungabanije naba bagiye ntacyo bihungabanije kuko nyiri itorero Kristo arahari uduha imigisha aracyahari ni Kristo utuma muhinga mu utuma tubyara ni Kristo amina utuma tugira imbaraga still there Kristo ntarava mu itorero abavuyemo ni abatandukanye kandi no kuva kera abatambyi barahinduranaga bakagenda ariko Kristo aracyahari soro kuba Kristo bakomeze basenge bagubwe neza bizera Imana basengera itorero basengera igihugu abayobozi bakuweho bicare
baruhuke nabandi bakore kuko oya cyo kibazo nabandi bagerageze ikibazo ikintu tukwiye kwibaza niki buri muntu wese nawe musonero wagushyiraho hari ibyo uzashobora n'ibitazashobora rero kuba abantu basimburanwe nta gitangaza cyabaye nta shano ryacitse ku musozi ubwo nyine barananiwe ibyo bashoboye turabibashimiye ibyo batashoboye reka nabandi babikore nge numva ruko ntekereza cya gatatu kijyaho RGB yakoze ibyari bikwiye gukorwa nundi wese nta we nuyitungura utoki uravuga uti icyo bakoze n'icyo bari bakwiriye gukora kabisa urabashyigikiye uravuga ati nge shyigikiye Kristo shyigikiye itoro rya DPR shyigikiye ubuzu bw'igihugu kuko ntidushobora kwemera niba maca kubiri twara yarwa musone twara yarwanije twara yarwanije pe Rega musoni katuko abantu bajye bacika ngo ntabwo naje kwivuga hangara ariko niba abantu barafashe umwanya bakajya mu ishyamba bakarwana intambara bagahagarika genocide bagakura igihugu mu itongo uyu munsi abantu kwa batekanye abantu bakumva bazana amacakubiri twasize inyuma ntago byagera muri vision ngo bishoboke ntago bya ibyo bakoze biri mu nshingano rero umva ngenda byumva ndabyumva sinaje kwivuga ariko bajye bazirikana ko hari abana baguye mu ishyamba iyo bibuka ko hari abandi baguye mu rugano kugira igihugu kigira amahoro none abantu bagushyigikirije igihugu umuntu ki wahuzanya amacakubiri mu gihugu nk'iki subwo byashoboka none mu mwitorero police ahagombye kuva amahoro ahagombye kuva umutekano abatera nkunga ba leta rero ntekereza ko njyewe nashingiye ku rwandiko kuko niko rwandutse yego ntago ndi umucamanza ntago nakibaza gusa nge nabagira inama bagende batuze noneho inama abandi bagiye urabona ntibari bashyiraho indi komite ntayirajyaho niyihe nama ha komite igiye kujyaho niki wavuga kuri yo kuko bazagukubaza dukurikira ni benshi niki wababwira hari umufaransa wavuze simvuga mu gifaransa mu kinyarwanda hari umufaransa wavuze ngo kuki abantu batigira ku mateka yatambutse n'umufaransa waciye umugani pourquoi les gens kuki abantu batigira ku mateka yabo basimbuye niho bahere yahungaho niyo nama ya mbere bagiri the background of the history babanze bare nuvuga ngo ikibazo kimwe ngebe niba ngusimbuye nimbanze nige ku mateka kucyu yasimbo kucyu yatakoze kukiriya ntebe yayivuyeho kuriye ni iki nakora ngo nge mpindure iyo wigiye ku mateka yabakubanjirije biguha kumenya uko witwara no kongeraho ibyo uzanye bishyashya abazakurikiraho ntibazajye ku ntebe nk'abagiye gusenya bahavuye kuko nubwo hari ibyo bananiwe hari n'ibyo bakoze ibyo bakoze biha gaciro ibyo bananiwe bikosora utabiririmbye wibihimbamo indirimbo wibigira mikoras ngamafaranga muri banki hari abantu bagusimbura bagashaka gucukumbura utuntu bakanaturirimba no ibyo bashoboye barabishoboye ibyo batashoboye respect them kuko barabishoboye ibyo bananiwe bikosore utabiririmbye utabishakuje utabateje abantu kuko bafite imiryango niyo nama natanga aba bashyiraho bafite uko bazabitegura umushumba ntekabazo kamwe ushobora kugisubiza cyangwa se ukifata biremewe rwose amen tunasoza twerekeza ku musozo ninde ushobora guha amahirwe muri iki gihugu ubanye n'abashumba benshi abindembo abuturere abahozeho abariho abana bari kuzamuka abubona bashobora ushobora guha umuntu amahirwe avuga ati byibuze uyu muntu agiye muri nyobozi hejuru nabara abantu batanu ngira ngo harimo n'abandi benshi n'abandi ukavuga uti uyu muntu namuha amahirwe pe iyo mugenzuye uyu yabo umwe cyangwa babiri ni nkandi ushobora guha amahirwe ndagusubiza nkuko Yesu yashubije yaravuze ngo umuko asanga ni umugeni nuko uvuga ngo ubwo bazahitamo n'uwo ngo umwuka asanga niwe mugeni uvuga ngo baje ngo ariko uwo umuko asanga niwe mugeni uzarebe nk'umuntu agiye gusaba
abasore baza ari benshi none umukobwa yaje we akaza n'abakobwa benshi ariko nyirugusaba abazo wasanga ubwo uwo abashyiraho barambagije nuwo ngo tumwifurije amahirwe kuko umukwa asanga niwe mugeni kandi ntekereza ko gusana natanga inama nsoza nk'ebyiri zonye cyambere bigire ku mateka aho basimbuye bahereye ku babanje bagere nako basimbuye umunsi wa none ikindi yicare ku ntebe nk'utazayirambaho ayicareho nk'ugiye gukorera neza abanyarwanda ubundi torero ryo mu Rwanda cyangwa ADPR dukeneye abagabo bateye bake abagabo bazi iki gihugu gishaka bazi iki Imana ishaka bazi iki torero rishaka banafite n'iterambere ry'ahazaza atari ukugira ngo babeho ubwabo ahubwo bagire projet ndende nk'uko mu Rwanda twavuye kuri vision 2020 ubu turi muri 2050 urumva bafi nubwo nateganya kuzagira mu myaka 50 iri imbere 2050 ntago nzahagera ubundi naba ndi guteza mbutiyaje ntago uzahagera oya ntago sindahakeneye buri cyane ugira ngo urazahagera oya ufite imyaka 54 uzabugize 100 ijana sibwo nanyigira gute ngimari 8 oya si muri demo 58 sinabwo nambutiyaje nsaba ntakiye ugatuti mu nyica zari kandi ngushaka kuzicara gere ubundi umuntu yatashya afite ibigo kibazo kiri umwe 80 ni myinshi nzaba nahageze bakeneye ko mbisubiremo abakurikiye Shiro TV kandi mbabwira nanjye ndayikunda nawe uyandikishe niba utanadukunda uyu munsi yaranje udukunde ukore subscribe kugira ngo tukwemere hirya hari inzogera ubundi ubone notification uru wacu turabanye reka nkubwire ikintu gikomeye ndifuriza abazajya kuri uyu mwanya kubanza kwigira ku mateka y'abahavuye cya kabiri kuba bazi iki gihugu gishaka Igihugu gishaka ubumwe n'ubwiyunge gishaka iterambere nuko abanyarwanda batekana kubazi icyo Imana ishaka nuko abantu bakizwa bakuzura umwuka wera gatatu bakagira imirimo kubazi icyo itorero rikeneye ubwaryo ba Kristo turimo turajyana icyanyuma kubwiriza ubutumwa bujyana abantu mu ijuru cya gisoza ibindi kikarangiza kugira igenamigambi rirambye tibitekerezeho bamere nka wa mukecuru w'Iserafate yaramubwiye ati kinzari nyinshi urampiki undi aramubwiye ati fita agafuga cyeya n'inkarya ndapfunda ati banza usongereho dukeneye abantu badafite kwikunda badashaka kubanza kwiga iba tashaka kubanza kwisongera Eliya banze bemere Eliya bamusongere noneho bino bitubwe ko ubundi Eliya ni umusongera n'ubundi na uyizana kuko bahaye Eliya gatsima arangije arabwiye ati fu ntizagira gute nidutekere zabaduha amaturo n'abayazana kuruta kwitekereza nk'abayakoresha urakoze cyane eri yakenewe ko banza akamusongera iki agatsima dukeneye abantu batashyira inyungu zabo imbere z'igihugu torero n'abantu murakoze nuko mbyumva ariko rero Imana iturinde iyo myuka itatu izonza amatorero yose si ADPR gusa n'ahandi barwana iyirukane iyo myuka umwuka mubi wose uzana ubwenge butagira umwuka wera uzana amacakubiri ushingiye ku moko naho umuntu avuka undi utemera abantu ngo ntibavuze mu ndimi ko tujya n'abantu banyamwuka babona ko umuntu utavuga mu ndimi ntamwukagira kandi baribeshya ni ikimenyetso kuvuga mu ndimi ntamwukagira hanyuma hasigaye buri muntu ari mu itorero atuze agubwe neza murakoze cyane murakoze rero nago ninda Imana iba umugisha muherereye mwese mwagize neza gukurikirana kino kiganiro mukomeze mukora share mukore subscribe Imana iba umugisha mu izina rya Yesu amen Imana iba umugisha